kuko abantu benshi cyane bahura n'akaga gakomeye ko kuba mu muhamagaro ariko badashyigikiwe nabo babana nabo. Imana igushoze kubana n'umuntu ushobora kugushyigikira mu muhamagaro wawe. Ikindi gishobora gutuma cya gatanu gishobora gutuma umuntu adakorera Imana ni urubyaro. Hari igihe umuntu ashaka abana bakamufata, wajya umubaza ati kutakiza muhamagaro, ati narabyaye sinyiba n'ukonza, simvuze ko kubyara ari bibi, kubyara ni byiza pe. Umuntu wese nawe utarabyara Imana iguha umwana, ariko umwana ntabwo akwiye kukubuza gukorera Imana. Hari ubwo ushaka ugasanga imibereho iragoye kubera urubyaro, bigatuma wa mwanya bajya gukoreramo Imana ugabanyemo kabiri, umwe ukajya kushakamo ibitunga abana, ubundi ukajya gushakamo ibikorera Imana. Ugomba kugera muri icyo gihe ukayoboza Imana, izo kaba ngo Mana kuhamamagara kugukorera, kandi mfite ishyaka ryo gukorera, ariko aba bana bazatungwa n'iki? Imana izakuyobora uburyo uzabikoramo, kubwira ati genda gutya kora. Imana ishobora kuguha business itagusaba umwanya wawe wose, ushobora gukurikirana kandi ugakorera n'Imana. Ibyo bijya bibaho, Imana igushoboze kuko urushako cyangwa se urubyaro bishobora gutuma udakorera Imana. Shalom, Yesu ashimwe, ndabasuhuje. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Nitwa Evangelist Xavier Utabagisha. Imana iguhe umugisha mwinshi cyane. Ndabizi ko munkunda muri benshi, munkurikira muri ahantu hatandukanye, bamwe bari ku mugabane w'i Burayi, abandi bari ahantu hatandukanye muri Afurika. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Ngenda mbona ama message yanyu yuko mukunda ibyigisho byanjye bitambuka kuri channel yanjye yitwa Xavier Utabagisha Official. Ushobora kujyaho utarakora subscribe, ukakora subscribe ugasangiza abantu inyigisho, ni byiza cyane kurushaho. Kandi mu byukuri mujye mutwandikira, ni byiza ujye muri comment yufashijwe n'ijambo randika, niba hari nibyo wifuza ko mu byukuri tuzakuganiriza mu bihe bitandukanye, ushobora mu byukuri kutwandikira. Ndagira ngo mujye mumbona n'inyuma y'ingisho zitandukanye najyaga ntambutsa ku isibo, hanyuma mumbone n'ahandi hatandukanye, kugira ngo mwajye mubisaba muri benshi cyane, kugira ngo mubone ibyigisho ahantu hatandukanye. Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo dusenge, mbaganirize n'amagambo ngiye kubaganiriza agenda akurikirana afite ibice byinshi bitandukanye. Reka dusenge hanyuma tuganire. Mana ndagushimiye kuduhaye umugisha wo kuganira na bene Data ijambo ryawe. Ndasenze kugira ngo uruherekereshe imbaraga z'Umwuka Wera, rikize uryumvishe wese ahabwe umugisha, ntaba ari njye ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Reka umwigisha agabanira hagati n'uwigishwa icyubahiro cyose kibi cyawe, umugisha wacu mu izina rya Yesu, amen. Ndashaka kumara iminsi mbaganiriza amagambo meza afite umutwe uvuga ngo tegura umutima wawe kuba icyo wavukiye. Tegura umutima wawe kuba icyo wavukiye. Buriya ntabwo mu isi umuntu kuvuka ko ari impanuka. Hari icyo umuntu avukira mu isi. Abantu benshi bashobora kubyibeshyaho akibwira ngo naravutse gusa kuko mama na papa bahuye, ariko buryo hari icyo wavukiye. Rero iyo utagikurikiranye hari ubwo wisanga wakererewe kukimenya. Hari nubwo ushobora gupfa utabaye icyo wavukiye kuba cyo. Kubera iki? Mu isi haba ibirangaza byinshi bigiye bitandukanye. Imana iduhane umugisha. Ndagira ngo dusome amagambo tuza kwifashisha. Turasoma mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo kubwanditswe na Luka. Ndasoma igice cya mbere, nsoma umurongo wa 80 wonyine. Haravuze ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima, aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemo Abisiraheli. Aya ni amagambo avuga Yohana Umubatiza. Muzi ko Yohana Umubatiza avuka kuri Elizabeti, mu byukuri yari umwana wakuze barabuze urubyaro mu gihe kinini cyane. Muri icyo gihe cyose yabayeho nta rubyaro iwabo bafite. Ndagira nkubwire ko Imana yabatunguye bageze mu zabukuru. Kubera ko ugomba gusobanukirwa ibintu bitandukanye. Iyo umuntu Imana imufiteho umugambi mwiza, hari ibintu bigeze nko kuri bitatu bigaragaza ko umuntu Imana imufiteho umugambi mwiza. Icya mbere, avuka mu buryo butangaje. Ntabwo apfa kuvuka bisanzwe, hari uburyo avuka budasanzwe. Muribuka Yohana Umubatiza avuka, Imana itugire neza. Ise Zakariya ngo yari arimo atamba, marayika w'Imana aramubonekera aramubwira ngo gusenga kwawe ngo kwageze imbere y'Imana kumeze nk'umubavu. Ariko Imana yarizanywe n'iki? No kumubwira ko icyo bamaze igihe kirekire basengera Imana ikibahaye, ibahaye umwana, ibakuyeho igitutsi. Nusoma uzasanga Elizabeti amaze kubyara uyu mwana yaravuze ngo uku ni ku Uwiteka yambonye mu minsi y'igisuzuguro cyanjye ngakanteturura. Nawe uyu munsi Imana iguteturure. Ariko iyo ushaka kwigisha cyane si ikindi, ni umuhamagaro, kumenya icyo wahamagariwe kuba cyo. Abantu benshi bapfa ubusa, abantu benshi Satani arabarangaza. Ndaza kukubwira ibintu bigeze kuri 11 Satani arangarizamo abantu.
kandi uko ugenda urangazwa nabyo bikarangira unyazwe hari ibintu runaka bikomeye unyazwe mu buzima bwawe imana ikugirire neza Yohana umubatiza yavutse agomba gutegura igihe cya Yesu icya kabiri yarafite misiyo yo guhuza isezerano rya kera n'isezerano rishya isezerano rya kera rirangizwa na Yohana umubatiza kuko Yohana niwe wateguye igihe cya Yesu avuyeho habayeho isezerano rishya isezerano rishya ryatangiye ryari kuva umunsi Yesu atangira gukora umurimo we yahamagariwe rero gutozwa kwa Yohana umubatiza yatorejwe mu butayu mu bihe bikomeye iyo Imana igufite nk'umugambi mwiza igucisha mu bihe bikomeye ikakwigisha kugira ngo uzave mu muntu uzakiza imitima abantu benshi cyane icya kabiri ugomba kuba ufite umutima utibanda cyane ku bwoko bw'iwanyu uzabona akenshi umuntu Imana izakoresha ikunda kumukura mu bandika mushyira ku ruhande kugira ngo atajya kure atagira umutima wo kwikarasa muri mu bantu bamwe na bamwe kuko agomba kuvuka afite umutima wagutse wo gukunda abantu bose muri rusange uyu ni umuntu Imana izakoresha tegura umutima wawe buri umutima w'umuntu iyavutse umeze nk'ikibo kiri mu busa hanyuma we akagenda agena ibyo ashyiramo ariko iyo adafite imbaraga zikontrola umutima we hari ubwo abandi bari hafi bamukikije bagenda bashyira mu mutima we ibidafite umumaro ibyo bidafite umumaro rero nibyo byangiza icyo agomba kuzaba cyo umugambi w'Imana uragukurikirana Imana ikagushyira hakwiriye kugira ngo izagukoreshe mu buryo butandukanye ndaza kukwigisha ko kuba uriho uyu munsi simpanuka birashoboka ko uyu munsi uri mu byaha ariko ukaba wumva muri yo harimo ijwi riguhamagara birashoboka ko wanakijijwe ukaba wumva muri we ukomeza wiyumvamo ngo kandi nzakorera Imana Imana izangirira neza ariko ukabura imbaraga ziguhagurutse uyu munsi wakira imbaraga zo gukura muri ibyo byaha icyakabiri kigaragaza ko umuntu ari umugambi w'Imana asimbuka impfu nyinshi hari impfu nyinshi asimbuka ahura n'ibintu byinshi bimuhiga bishaka kumwica ariko Imana ikagenda imurengera ikamukiza uyu munsi nejo nejo bundi impfu ziraguhiga uhura n'ibintu byinshi bitandukanye Imana yitegereje uyu muhungu Yohana umubatiza ibonye ko avutse ari umwana ukenewe ibona ko iwaba ikintu cya mbere bazakora bazamutetesha bazamwica umutima iramubambura ari umwana ukiri muto imujyana mu butayu atungwa n'ubuki bw'ubuhura iwabo hatabuze ibyo kurya akajyambara uruhu rw'ingamiya atabuze imyambaro yo kwambara Imana iragendera mutoza yagarutse gukorera Imana yitwa ngo nijwi ry'urangururira mu butayu yajyaga avuga ijwi rye rikagenda ibirometero 40 birometero 40 ku bantu bazi mu mujyi ni ukuva kuri rompo yo mu mujyi kugera i Rwamagana ibaze guhagarara kuri rompo yo mu mujyi ukabwiriza abantu b'i Rwamagana bakumva icyo uvuga rero ryari ijwi rurangurura rivugira hirya no hino niki Imana iri kukwigisha uyu munsi tegura icyo uzaba cyo tegura icyo uzaba cyo ikintu cya gatatu kigaragaza ko umuntu ari mu mugambi w'Imana Imana imunyuza mu bigeragezo kuko ibigeragezo ni ibikoresho by'Imana Imana irakugerageza ikagukuramo ibintu bya kera ikagukuramo umutima wa kera w'iwanyu kugira ngo ikureme umutima igushakamo ndakubwira ibintu bigeze ku 10 mu by'ukuri bibangamira umuhamagaro w'umuntu ku buryo ibyo bintu iyo byitayeho bikagukura bikagutwara birangira utabaye icy'Imana yashatse kuba cyo ikintu cya mbere ni uburere uko warezwe bishobora kukubangamira mu buryo bwo gukorera Imana hari igihe umuntu avukira muri famiye itagira ikintu na kimwe ziririza famiye idatinya gukora ibyaha hari abana bavuka bagasanga base banywa inzoga babahera inzoga mu muheha uburere rero bubi cyane bushobora kukujyana ukakugeza kure hamwe bwangiza isura yawe wanatekereza gukizwa ukajya wibaza ngo mbese birashoboka ko nakizwa ntakiresa umwami mukiza mvuye muri ibi byaha hari abantu babangamiwe n'uburere bigoye ukavuga ukagenda uburyo ataziriza ikintu cyose ibyo bamutoje gukora kiri umwana uburere ni ikintu gikomeye cyane gishobora kubangamira umuhamagaro wawe ariko Imana ishimwe umuntu agira amahirwe ya kabiri hari amahirwe Imana iguhaye uyu munsi kugira ngo ukosore ibyo utakosoye hashize Imana iguha umugisha icya kabiri ni umuco ahurererwa igihugu umuco ushobora gutuma umuntu nabwo adakizwa nk'uko bikwiriye nk'uko Imana imushaka umuco usanzwe ushobora kuvuka ugasanga mu muco w'iwanyu nta muntu ushyingiranwa n'umuntu badahuje ubwoko ibyo bibaho kandi umuntu Imana izakoresha mu by'ukuri ntago yirimita mu bantu bamwe na bamwe nge nkunda aba abasimba akunda no afite umutima wagutse umeze nk'uw'Imana uwukunda isi yose Pawulo atangira gukorera Imana
yabwirije abanyamahanga batandukanye azana ikintu kitwubyutse mu banyamahanga akangura imitima y'abantu batandukanye ababwira Yesu mu buryo butandukanye iyo urebye uburyo yigishije muri Efeso uratangara cyane kuko yageze muri Efeso basenga ikigirwamana Diane Artemis byari ibintu biteye ubwoba ariko azana inkuru nziza kubabwira ngo Yesu ni mwiza Yesu arabakunda hari uwo mutazi akorana n'imbaraga z'umwuka wera afite ishyaka kandi afite gukiranuka muri we Imana itugirire neza umuco rero ushobora kukubuza gukiranuka pe byukuri kimwe nuko aramutse ari umuco mwiza ushobora kugufasha kugendera mu nzira gakiza ariko nanone umuco ntusobanura gakiza agakiza gasobanura kuva mu byaha kagasobanura kuzura umwuka wera umwuka kakuyobora bigasobanura kwimika Yesu akaba umwami n'umukiza mu bugingo bwawe ikintu cya gatatu ni inshuti mbi umuntu ajya kura akajya kwiga muri secondaire muri primaire muri université agahurayo n'abantu batandukanye bafite imico itandukanye kandi bafite ingeso runaka hari ubwo rero inshuti mbi zikujyana mu murongo runaka Imana itagushakamo nushaka kugira ngo uhinduke umuntu ukomeye waguke ugere kure uhinduke umuntu udasanzwe bizagusaba kumenya abantu bana nabo inshuti mbi zishobora gutuma utakaza icyo ugomba kuba cyo inshuti ni ikintu gikomeye mbwira uwo mugendana nkubwira uwo uriwe abantu mubana mugumana ku manywa na nijoro bamwuvugana nabo bamwutindamo bamwuha umwanya ujucu numara kumenya ko hari umuhamagaro w'Imana ukuriho ikintu cya mbere uzitoza kumenya n'abantu bana nabo inshuti zishobora gutuma upfa ubusa ntuhinduke icyo Imana ishaka kuba cyo ujye wibaza ahantu watakarije imbaraga hari ubwo usanga warazitakarije muri abantu mwirwana ku manywa na nijoro Imana itugirire neza. Hanyuma ikintu cya kandi gishobora kukubangamira umuhamagaro wawe bigatuma umuhamagaro ukererwa cyangwa se nunabeho ni urushako. Urushako rushaka kukubera rubi cyangwa rwiza. Urashaka umugabo ugutetesha cyane, hanyuma ukarangarira muri ibyo, ukagira umutima wo gutwarwa n'urwo rukundo, n'iyo ambiance, n'ibyo bineza neza, ukihutira muri ibyo nyine bigatuma unyagwa. Kimwe nuko ushaka gushaka nabi. Abakobwa benshi n'abaririmbyi beza mu rusengero, ariko hari ubwo ashaka umusore. Musore akaza akamubwira ati sinshaka kuzasubira mu rusengero sinshaka kuzongera gukorera Imana ibyo byagiye bibaho dufite abakobwa beza barimbaga mu rusengero bakorera Imana cyane bakunda Imana ariko igitangaje ni iki nuko bagiye bashaka abagabo akaza akamubwira ati sinshaka kuzongera gusubira gukorera Imana ibyo byagiye bibaho umuntu bakamubwira ngo sinshaka ko uzongera gusubira mu nzu y'Imana rero urushako rushobora gutuma ukorera Imana cyangwa se rugatuma udakorera Imana inama gusa nakugira ntararenga kuri ibyo Nujya gushaka umuntu uzashaka umuntu uzashyigikira umuhamagaro wawe. Ujye ushaka wa muntu wumva neza ibyubamo. Kandi mu gihe cyose urambagiza cyangwa urambagizwa, ujye wishimira cyane mu gihe wamaze kumenya umuhamagaro wawe. Kubwira uwo mubana cyangwa se uwo mugiye kubana, ujye wishimira kwihutira kumubwira umuhamagaro wawe. Kandi umenye neza niba ukunda kandi ashobora kugushyigikira. Kuko abantu benshi cyane bahura n'akaga gakomeye ko kuba mu muhamagaro ariko badashyigikiwe nabo babana nabo. Imana igushoboze kubana n'umuntu ushobora kugushyigikira muhamagaro wawe. Ikindi gishobora gutuma cya gatanu gishobora gutuma umuntu adakorera Imana ni urubyaro. Hari igihe umuntu ashaka abana bakamufata. Wajya umubaza ati kutakiza muhamagaro ati narabyaye sinyiba nukonza simvuze ko kubyara ari bibi. Kubyara ni byiza pe. Umuntu wese nawe utarabyara Imana iguha umwana. Ariko umwana ntabwo akwiye kukubuza gukorera Imana. Hari ubwo ushaka ugasanga imibereho iragoye kubera urubyaro bigatuma wa mwanya bajya gukoreramo Imana ugabanyemo kabiri umwuka ajya kushakamo ibitunga abana ubundi ukajya gushakamo ibikorera Imana ubugomba kugera muri icyo gihuka uyoboza Imana izo kabango Imana kuwamamagara gukorera kandi mfite ishyaka ryo gukorera ariko aba bana bazatungwa n'iki Imana izakuyobora uburyo uzabikoramo kubwira ati genda gutya kora Imana ishaka kugwa business itagusaba umwanya wawe wose ushobora gukurikirana kandi ugakorera n'Imana ibyo bijya bibaho Imana igushoboze kukurushako cyangwa se urubyaro bishobora gutuma udakorera Imana. Imana itugirire neza. Hanyuma ikintu cya gatatu gishobora kubangamira umuhamagaro wawe ni amateka. Hari igihe umuntu aba arakuriye mu mateka ugakurura imfubyi cyangwa se ugakorera mu gihugu nk'iki cyacu cyahuye n'intambara. Mu by'ukuri ugasanga hari ibintu byinshi cyane bigufashe, bikutwaye kubera ibihe waciyemo. Ukisanga nta muntu ugushyigikiye, ukibona uri wenyine, ndakorera Imana se n'umuntu ni uzabibona. Imana itugirire neza cyane. Hari abana babaye imfubyi akiga yagira n'amanota meza ntibimunezeze kubera iki nta muntu afite bakorana uwo munsi mukuru nta muntu afite ashyira ibyo byishimo bye bishimana
Imana itugirire neza. Yohana rero we ntabwo Imana yigeze ituma arerwa n'ababyeyi be. Nta n'ahantu tubona muri Bibiliya yuko Yohana umubatiza yagiye asurwa n'ababyeyi be. Hoya, Bibiliya itwereka ko yabayeho mu ishyamba, yabayeho mu butayu kure, atunzwe n'ubuki bw'ubuhura, Imana yigisha umutima we, ijambo twasomye rero ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima. Gukura hano Bibiliya ivuga si ugukura kw'imyaka, ahubwo ni ugukura kw'ibitekerezo, ni ugukura k'umutima. Niki Imana yigisha? Yigisha ibitekerezo, yigisha umutima kuba umuntu mushya utandukanye n'uwo ariwe. Hanyuma cya karindwi cyo kukubuza gukorera Imana ni ubukene. Ubukene nabwo bujya burimita umuhamagaro. Umuntu akaba mu bukene akifuza gukorera Imana kure, ntabona uburyo bumugezayo. Ubukene bujya bukurimita cyane. Nusenga ugasaba Imana umugisha, ujye usaba Imana ubutunzi, kuko ubutunzi nabwo bujya bugufasha gukorera Imana. Mu by'ukuri Imana igushoboze mu mibereho yawe ya buri munsi, Imana ikuyobore ukubayeho, Imana iguha ubundi butunzi. Niba utanabufite, iguhawe no kugushyigikira, kuko ubukene bujya bukurimita gukorera Imana. Ushobora kuba ufite umutima wo gukunda gufasha, ariwo umuhamagaro wawe, ariko kuko udafite ibyo ukunda gutanga, ukajya wisanga utanga bike bikakubabaza, bigasenya umutima wawe. Imana itugirire neza. Hanyuma cya munani ni ubumenyi bukeya, kutiga. Umuntu ashobora kugira ubumenyi buke yifuzaga kubwiriza isi yose, ariko ugasanga abwirije abantu bake. Numara kumenya ko ufite umuhamagaro w'Imana, ukiri mutoya, ugifite amahirwe yo kwiga, uzakora uko ushoboye kose wige, Imana igushoboze gushyigikire wige, bizagufasha. Kuko iyo uri umuvugabutumwa, iyo uri umwigisha, iyo ukorera Imana, uzi indimi zitandukanye, bigufasha kubwiriza abantu benshi mu moko yose. Niyo mpamvu ivugabutumwa ritagira limiti, nta mipaka. Yesu aravuga ngo nimugende mubwirize Yudaya, ngo mugende mugere ku mpera y'isi yose, i Samaria n'ahandi hose ku isi hose. Ntimuzageraho musiga, ubutumwa buzagere kure. Ubutumwa ntibujya butangirwa n'umupaka wari wose. Abantu bose n'abasilamu bo mu bihugu bitandukanye za Siriya n'ahandi bakeneye kumva Imana. Imana itugira ubuntu bwinshi cyane. Hanyuma ikintu cya cyenda gishobora kubangamira umuhamagaro wawe ni idini. Iyo ukijijwe umutima wawe bikarangira ubaye umunyedini, nta kindi kintu kikubaho. Wamaze kuba umunyedini akenshi birakubangamira bituma udakorera Imana uko bikwiriye. Imana igushoboze kandi iguha undi mutima, iguha izindi mbaraga. Kuko gukizwa no gukorera Imana ntabwo ubaye umukozi w'Imana, umukozi w'idini. Uri umukozi w'Imana n'icyo Imana iguhamagarira. Ariko nujya kuba umukozi w'idini bizarangira udakorera Imana nk'uko Imana igushaka. Ngenda ngana ku musozo, kuko nzagenda mbaganiriza mu bihe bitandukanye mu episode. Mu by'ukuri ikintu cya cumi ari nacyo ngiye gusorezaho. Ni ubwoba, kugira isoni. Ubwoba buvanze n'isoni bijya bukurimita umuhamagaro wawe. Ikintu wagakoze uyu munsi ukagishyira ejo, kumva ufite ubwoba. Ko mfite ubwoba se? Mfite ubwoba, ndumva nta, ukitinya, ugatinya kugira abantu ugira icyo ubwira. Rero Yohana Umubatiza yakoreye Imana. Imana yabonye ko ari umwana uzateteshwa. Ikindi, aho yavukiye bari abantu bakora business yo kwenga vino. Kandi Imana yaravuze ngo ntazogoshwe, icyo ni kimwe. Cya kabiri, ntazanywe ibisindisha. Iyo utangiye kugendera mu bigare, wisanga wakoze ibyo Imana idakunda. Imana iguha umugisha kandi kugirire neza. Ndagira ngo usengane nawe, ukeneye ibintu nka bibiri gusa kugira ngo umuhamagaro ukomere. Icya mbere ni ukugira papa wo mu mwuka, umuntu wigiraho, umuntu ubwira intege nke zawe, ukuyobora, ukavuga niyumvamo ibi, akavuga yesi, genda gutya na gutya. Kuko abantu benshi cyane ntabwo bazagushyigikira umuhamagaro. Hari abo uzayoberaho bakubwire ko ibyo ubamo ari ubusazi. Hanyuma icya kabiri kizagufasha ni uguhishurirwa. Nutangira kumenya ko ufite gukorera Imana, hishurirwa. Saba Imana guhishurirwa ejo utazisanga wagenze, ukagenda nk'uko Imana itagushaka. Ikindi, fata umwanya wo gusenga cyane kandi ugire umutima wo kumvira Imana iguha umugisha. Ndagira ngo dusengane Imana. Mu by'ukuri iyo wicaye ubona waravuyemo icyo Imana yaguhamagariye kuba cyo, ubona uhagaze mu muhamagaro wawe uko bikwiriye. Ndagira ngo usengere. Uyu munsi ntiwongere gutinda wibaza ngo ko Imana yampamagariye kuyikorera, ariko nkaba ntari gukora icyo Imana yampamagariye. Ahubwo haguruka ukore, wikomeza wicaye, haguruka uyu munsi. Gukorera Imana bitangira none. Igihe cyose umaze kumenya ko hari ijwi riguhamagara, wikomeza kumva iryo jwi rikubuza amahoro ku manywa na nijoro, haguruka ukorera Imana. Niba uyu munsi wiyumva mu muhamagaro, soma amagambo ngiye kuvuga kugira ngo ngusabire Imana imbaraga. Vuga ngo Umwami Yesu, mpa imbaraga kugira ngo ngukorere, mpa kwisobanukirwa nubwo ndi guca mu bihe bikomeye, unyuze guhishurirwa kandi ushoboze kuba mu masengesho ku manywa na nijoro. Amen. Ndagira ngo ngusengere Imana. Mana ndagushimiye kuduhaye ijambo ryawe. Reka ryubake imitima ya bene data. Uyu ufite umuhate wo kugukorera,
ariko ufungiraniwe ahantu ufite amarangamutima iteka ryose aramutoteza yifuza gukorera Imana ku manywa na nijoro ariko hari byinshi bimuboha bigatuma atagukorera mushoboze kugukorera no kugukurikira muri byose urakoze kumushoboza muri byose mu izina rya Yesu amen Imana iguhe umugisha mwinshi cyane ushobora kutwandikira ushobora kutwandikira urareba aho ngo kuri YouTube hariho nimero zanjye utwandikire mu byukuri tugufashe n'icyo kuye mu ijambo ry'Imana ese hari icyo wungukiyemo Imana iguhe umugisha tuzasubire kuri icano Yesu aguhe umugisha